reka turebe ibisanzwe Papa Sava afite imyaka 46 yego aracyari ingaragu. Mama Sava afite 28 afite abana umwe cyangwa babiri. Mubwira umugabo Imana iri kunyereka. Can I tell you a man God is showing me? Professor! Yesu yamamare ni yamamare. Vuga yamamare ni yamamare. Akamugashire hariya. This one put Hari there. ubukwe bw'icyubahiro bumanutse. There is a wedding of honor that is coming to Umva you. ikintu kigutunguye. Here was surprise you. Papa Sava ni uzaba umugabo wawe. Professor! Wavuze ngo haleluya cha. Wavuze ngo amina gatoya. Papa Sava will be your husband. Ibi ndabiguhanuriye. I prophesy to Bazamenya ko you. hari umuhanuzi i They Kigali. will know there is a prophet in Kigali. Haleluya cyane. Yesu yamamare ni yamamare. Vuga ngo turambuka. Prophesy. Say amen. Papa Sava. Papa Sava. Imana imuteretsemo urukundo rwawe. God is setting in the Imana love of imuteretsemo uri umugore mwiza cyane. you. Are a very beautiful wife. Papa Sava ku myaka 46 ivyo byose ategereje umugeni. Ushobora gusanga uwe Imana itaramurema, ariko nanone simpamya ko yaba ategereje ko izamuha uwamaze kubyara. Mu muco nyarwanda hari ibindi bihugu umugore wabyaye ari we ubu uri ku isoko, ubona isoko fasiroma, ariko mu Rwanda n'imyumvire y'abanyarwanda hakiri n'abashaka ba vierge. Noneho wowe uti ubyaye kabiri, ariko kwicara ukiga umuntu warangiza ngo kuvuga ngo ndabizi data zirahari, ndabizi ko Mama Sava akeneye umugabo babana. Si byose yababonye igisubizo rwose uriya mwana nikamwita umwana nubwo ari umubyeyi, ukamwiga warangiza uti hari umugabo bahorana. Ariko ubundi none ni imitwe. Ubundi ni gute wahanura ko Papa Sava azarongora Mama Sava? Ahubwo niba ntacyo barakora baba bara imyaka bamaranye. Mama Sava Papa Sava bisobanuye iki? Nko guhanura ko Colonel azaba general? Ese usabana n'umugore wa mugenzi wawe byakwirukanisha ku kazi? ngira ngo nicyo cyatumye aseze. Ese ko babigize impamvu. Oya birashoboka, ariko no kubanza ukareba ubundi se dugira umugore usambana ubundi abakora iki? Ubundi niwe akagiye mbere cyane. Cyane gatozi. Umugore no, ibyo byose nta cyaha kirimo. Ntuvuga ijambo icyaha. Oya, nta cyaha kirimo. Icyo bita gatozi mu mategeko. Umugore se si bihemu. Oya, jya usoma amategeko. Jya usoma amategeko. Ubusambanyi hagati y'umugore n'umugabo barengeje 18 nta cyaha kirimo. Biba icyaha iyo harimo ingufu, cyangwa se bikaba icyaha iyo umwe muri abo afite irindi sezerano noneho bikabonwa n'umwe mu bo barifitanye. Tujya twigisha imibonano mpuzabitsina hagati y'abantu barengeje imyaka 18 yumvikanyweho nta cyaha mu Rwanda. Ubundi abantu bose abagabo bafuha n'abagore bafuha bafuhira iki kugera aho bicana? Nukuba ibyishimo bye wabitanze ahandi. None se kuba yabihaye umugore bivuga ko atabitanze? Arataha ameze ate? Nataha ari intere urahindukiza ekashwe. Alright, Jaras Official TV twongeye kubana namwe. Amahoro y'Imana abane namwe. Icyo nicyo tubifuriza, kubera ko ahari amahoro haba hari ubuzima. Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze ku makuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Ni nako kandi mboneyeho umwanya wo kwakira umunyamakuru, umusesenguzi ku nkuru zitandukanye, Bwana Kareya Omar Jean Baptiste. Wongeye kwirirwa? Murakoze cyane, niwe neza. Umeze neza? Nta kibazo kabisa. Ejo narimo nkukurikira rwose ukeye reka da mu mpamo.
turiya tuntu nagiye mbona mushyiramo buriya nimba sura muzampa ka kafe oya ni ngombwa nabonye setup iryoshye kabisa ahantu hanyu ahubwo uzazi cyane ni icyicaro gikomeye wabonye ko twakiriye minisitiri neza Kamembe neza cyane nanjye nari meze abantu dore umujyi nazindukiye mu mujyi barimo bambwira ati rwose nawe wari umeze neza uruhanzwe amaso iriya ni Makorombe muri Makorombe niyo abakiriya bo muri Makorombe rwose abantu bose bambaza ati uhahira hehe ni Makorombe nsuze n'abakiriya bo muri Makorombe n'abakozi baho abantu muri Makorombe bacandi ari nabo muri Chic hari n'abandi bafana mubonye muri Chic muri kano kanya size bari bavuga ati hute wakere muri Chic ahantu bacuruza amakanzu meza muri 22 niho narindi ahantu hose urumva ubona ko ahantu hose abantu baba bahari kandi natwe na appreciation buriya iyo umuntu atavugira ubusa cyangwa ngo abwire abantu bumva cyangwa ugera ahantu bagutera amabuye uri icy'ingenzi ni ukuba nibura ibyo ukora niyo byafasha batanu ako karukunda kukavuga niko bimeze none se ariko attention u Rwanda niba ari miliyoni 14 buri wese agiye akora ikintu cyazamura imyumvire mbese cyazamura umunyarwanda aho 0.0002 turi miliyoni 14 Rwanda rwa rutana Singapore kure ikibazo tugira nuko abanyarwanda zirimo kategori nyinshi mpereye ku bakuzi guhera ku myaka 25 barimo ibyiciro hari abazi badashaka kuvuga cyangwa hakabamo abazi wenda bafite ubushake bwo kuvuga ariko wenda batabishoboye abo nta kuri byagenda ariko harimo noneho n'abazi bashobora kuvuga bagoreka hakabamo noneho n'abandi bo kugira gutese n'abatazi akaba batazi bashaka kumenya akaba batazi badashaka kumenya ariko twese buri wese icyazi agerageje kugisangiza mugenzi we uko cyaba kimeze kose twatera imbere ariko ubumenyi bwinshi abantu bihereranye bihengekanye badasakaza ni igihombo kuri sosiyete ni igihombo kuri sosiyete ni nk'ibigo bitamamaza bikabaho kandi wabuze umuranga byagenze bite yahezeyo niyo wavuga ngo urakora neza ari mushuti wanjye tugeze gukorana uriya ngendera ku ma principe y'abantu benshi hari ibintu njya mba nibuka n'ababivuze batabyibuka hari umugabo witwa Ngoboka François akora muri RDB yigeze kuduha urwenya atubwira ukuntu yakoze ikizamini mu kabanki gatoya noneho bamubaza ukuntu azakora akazi avuga ko harimo no gukora publicité yako kabanki ngwe noneho abamukoreshaga ikizamini ati ayo mafaranga wayabona atese ubu ati iyi banki irazwi ntabwo ukeneye kwamamaza none uzi ikisubizo yabahaye avuga ngo mukomeye kurusha Bralirwa ubona ukuntu yamamaza Coca-Cola na Heineken n'ukuntu zinakunzwe ati urumva ati ubwo wumva ko udakeneye itangazamakuru wumva ko udakeneye kwamamaza urusha Bralirwa warabona Bralirwa ihagarara kwamamaza hari umuntu ugeze ubona MTN ihagarika kwamamaza kandi ifite isoko ryayo nkabura nka MTN yo kuba ku isoko ryose ari iryayo yakabyihoreye urumva ariko se ko bamamaza so rero bantu cyokora muri Chic ndababwiye ngo biyorganize hari koridoro nciyemo icuruza imyenda y'abagore ndababwiye ngo bishyire hamwe hanyuma ngewe nzajya ntumira abagore bambaye imyenda yaho sibyo mbe mbamamaje sibyo so rero ni ibyo ngibyo ubwo urumva nako kantu mba nibutse wabuze mujye muza udahuza natwe niko bimeze abasesagura burya niyo Bralirwa igamije cyane kwamamaza meme na Skol irakunzwe ariko iramamaza icyambere ni ukuvuga ngo at least naho twari tugeze ntidusubire inyuma
none se iyo wamamaje ko naho wari ugeze uzamuka byaba bitwaye iki? Inyongera mbi ibaho se? ibaho se gira urumva rero nibyo ya so rero uyu munsi Karegeya nubwo dutangiriye muri Bralirwa ariko nayigira fanta nayigiye kuvuga nti uyu munsi nifuje kujyana mu isi ya kirokore isi ya kirokore irimo ubuhanuzi abahanuriwe ibiki kubera ko nabyo bifite aho bihurira n'ubuzima busanzwe duhura nabwo buri muntu ashobora no guhanurirwa imipango yose yari afite igahinduka kubera ko bamuhanuriye cyangwa n'ibindi buriya ashobora no kuba ati narasenze Imana imbuza gukora iki tujye tubyumva abantu babivuga uhanura byiza ntacyo byaba bitwaye ariko biri byo nanone wenda iyo uhanura byiza ushobora gutera n'umuntu kuraje yo kubikora wese umwana wo mu gatatu umuhanuriye ndabizi akiri tronko ndabizi nahanuriwe ko uziga medicine ukaba dogiteri uwo mwana bishobora kumutera kumumotiva nkanjye nk'ubu buzima mbamo nkunda kuvuga umupadiri watwigishije yatwigisha ari frere Sipiriyane nanapanze kumusura biranga ariko nzamusura amaze gusaza atwigisha ngiye yajyaga ambwira ati ariko shati nakubona urashyushye cyane we ntabwo uzagarukira hano hafi urumva rero ntabwo niba frere yarabimbwiye muri 89 nkagira Imana n'ubu nkaba nyiriho ntabwo nagombye gukonja ntabwo ndura umuri rwo gushyira munsi y'igitanda rugomba kuba ahabona nka cya kiganiro cya Oscar kimwe impamo y'Imana ibyo rero umuntu rero ashaka kuguhanurira akakwaturiraho ibyiza noneho niyo byaba bitari byo atabyeretswe wowe nyir'uguhanurirwa ugakora uko ushoboye ugana hahandi sibyo se ni nk'aba guciriye akarongo ugahora ugana hahandi yakubwiye ukabona birabaye cyane niko bimeze cyane ibyo nibyo mu minsi ishize rero tubonye video numvise uwo yavugwagamo Mama Sava abisobanura ko yafashwe mu kwa 12 ariko twayibonye mu minsi mike ishize nibwo yasakaye cyane Mama Sava ari guhanurirwa n'uwitwa umuhanuzi avuga ko agiye kurongorwa na Papa Sava Mama Sava benshi havuzwe byinshi muri speculation zari zihari hari n'ibyavugwa ko ari umupango yishyuwe kugira ngo umuprofete yiyamamaze abe hit ari umuprofete ushaka kwiyamamaza kuba hit ibintu bizima ariko indagu nta kitwaye ikibi ni indagu ishaka indamu abantu batandukanyije indagu n'indamu ntacyo byaba bitwaye ariko ushobora gusanga wenda uwo yarabikoze nta ndamu agamije kuri Mama Sava ahubwo ayigamije ku buzima bwe muri rusange ariko indagu iyo uyihuje n'indamu indamu urayizi indamu ni inyungu mbi ni inyungu y'inda yari inyungu nziza yitwa inyungu ariko inyungu mbi yitwa indamu ako kantu sinzi bakaduhaye nka definition yego so rero impamvu mbizanye nuko Mama Sava yavuze buriya iyo video isohotse gutyo gusa biba bikiri aho ariko Mama Sava yagize icyo bivugaho ubwo yaganiraga na Isimbi TV yego yagize icyo bivuga ko yabibajijweho ibyo muhanuzi n'ibiki ariko n'ubundi ni ibintu tubona muri ubu buzima niyo mpamvu nabonye titre ivuga ngo amabi yanjye Papa Sava arayazi ni nko kuvuga ngo ntibyavamo se nawe ubwo arabizi ko bitavamo ntabwo wari utararangiza ikibazo cyawe nayigize ngo aricyo ugiye kuyivugaho titre niyo titre kuko ikiganiro ntabwo nakirebye cyose ariko rufetike bahisemo iyo titre c'est-à-dire que nawe donc ubuhanuzi atabuhaye agaciro nawe yavuze ko hari aho byageza kumva yanabwira uwo muntu uri guhanura ati rekeraho nyabona reka kuvuga ibigoye ntabwo muze ko bidashoboka ariko birashoboka ariko biragoye wenda reka turebere aho ngaho Mama Sava n'umwana mwiza debo twakoranye igihe gitoya kuri Yongwe TV ariko akenshi yinjiraga ngiye sohotse nawe yanze kwishyiramo les illusions illusion ni ukwishyiramo ibishushanyo kuvuga ngo ngo bahanuye bishakira hindi ariko by the way nta kintu kiburi cyo kimara urumva byatanze content ari uwo yabonye hinti natwe tugiye kubivugaho na Sabe yabonye content no reka dutere imetero mu buzima busanzwe ndabizi bari ari bagenzi banjye muri runo ruganda
cyane dushobora gukorana mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Reka turebe ibisanzwe. Papa Sava afite imyaka 46, yego aracyari ingaragu. Mama Sava afite 28, afite abana umwe cyangwa babiri. Mu buzima busanzwe wa mugani wa Rwema, muri uru Rwanda uko turubona ni ibiba bidasanzwe, cyetse ari ikintu kidasanzwe, kuko byonyine kubona umuntu w'ingaragu agashakana n'umugore ubyaye birenze rimwe byo hari igihe byihangana, ariko kabiri ni kenshi. Niyo mpamvu wenda na Mama Sava bishobora kuba byamutangaza cyangwa abantu bahita babona ko harimo ikidasanzwe. Icya kabiri, Papa Sava ku myaka 46, ibyo byose ategereje umugeni. Ushobora gusanga uwe Imana itaramurema, ariko nanone simpamya ko yaba ategereje ko izamuha uwamaze kubyara. Ngo nanze gukoresha amaterima apfobya, ni nko reka mbirekeraho. Ariko umugore mu muco nyarwanda hari ibindi bihugu umugore wabyaye ari we uba uri ku isoko, ubona isoko fasiroma. Ariko mu Rwanda n'imyumvire y'Abanyarwanda hakiri n'abashaka ba vierge, noneho wowe uti ubyaye kabiri. Biragoye community nyarwanda kugira ngo ibyakire. Ari umuryango w'ushaka, ari umuryango we nucléaire, ari abari iruhande, abo bakorana mu kazi, izo comment nizo zibanza. Noneho rero urebe kira kiganiro nimugora twakoraga na ministre tuvuga ku bibazo by'umuryango. Iyo umuryango noneho mu bibazo dusanganwa yavugaga gatanya, amakimbirane, abana, umwanya muke, iki urubyaro. Iyo umuryango ushinganywe bene utwo tubazo dupendinze, couple igakorwa ikiyubaka, hari izo commentaire, iyo hagizemo akabazo biba bibi cyane. Hari umusaza w'inshuti yanjye twajyaga dukunda gusangira witwa Boniface, yari muri pension. Yaranyigishije nanjye turakorana, ariko nyuma ajya muri pension. Umuhungu we aza gushaka umugore, babura urubyaro. Naho muzehe akajya cyebe hararasha, ujya mu ishyamba utazi ugaca inkoni utazi. Kubera iki? Umusaza, umuhungu yashatse uwo mukobwa muzehe atabyumva. Yari umusaza ugira izima, ashobora kuba yakaba yakiriho, ziko ndizera ko agihari. Yashatse uwo mukazana w'uwo musaza, yari afite ababyeyi bakoraga imirimo isanzwe mu isoko rya Byumba, imirimo rwose idahambaye. Muzehe we ari mwarimu, sebukwe ari jije. Urabyumva? Umwuzukuru wa jije ajya gushaka umukobwa w'abo bantu bakora imirimo ibayabaye mu isoko, atari ugucuruza bihambaye, oya, imirimo. Uri kumva iyo myumvire? Noneho umuhungu ashaka, inyuma hari ayo magambo, nasubwa atabyemera, babura urubyaro. Babuze urubyaro, noneho inkuru muzehe twaba turi kwisagirira akantu ku ruyaga, ati ujya mu ishyamba utazi ugaca inkoni utazi. Kubera iki? Ishyamba atazi nuko nta wamurangiye muri uwo muryango. Noneho arangije anamushaka umuryango we utabyemera, barangije abura urubyaro. Ngaho rero sipoza ubuhanuzi burasohoye. Papa Sava abanye na Mama Sava. Kuba babura urubyaro mu buryo bumwe cyangwa ubundi birashoboka. Kandi Mama Sava yarigeze kubyara. Icyo ni kimwe. Ba bantu bakahita bati twarabivuze, uriya muntu w'imyaka 46 wasanga n'ubundi uruviri rwararyamye. Cyangwa se twarabivuze, wasanga buriya Mama Sava harabaye ibi bagatangira. Iyo couple itangiranye ibibazo, kabisa, iyo itangiranye ayo magambo y'impande, ikibazo kiyijemo bahita bavuga ati twari twarabivuze. Rero
abantu bakagombye kuyirinda buriya niko byakagombye. Niyo mpamvu na minisitiri mu kiganiro twagiranye yavugaga ati abantu bashakana bahubutse batiganye ngo barebe, ugasanga benshi tageti ni imitungo. Ariyo mpamvu ubona uburyo bwo kuvuga ngo ivangamutungo bihora biteza ikibazo, hakazamo na za gatanya. Ntabwo ubanje ngo urebe amateka y'uwo muntu, ntabwo ubanje wenda tuvuge bariya bamaze kumenyana wasanga bahurira kuri sene bakina, baraziranye bihagije. Ubu papa Savaza imibanire ya mama Sava na se wabariye abana, niba ari umwe cyangwa ari babiri, ni urugero. Nicyo bivuga kumenyana. None se bashakanye, ise wabariye abana nawe akajya mama Sava akagumana nimero ya telefone ya se wabariye abana, hanyuma papa Sava akazayibona cyangwa akabona bavugana rugashya, bakaravuga ati twari twarakubwiye. Urumva ntawe yaganyira. Ni byiza ko abantu mu nzira nziza cyangwa mu buzima busanzwe wa mwari wa rwema, couple yakombye kuba fonde muri virginité totale, virginité sociale niyo mvuga, nta bindi by'urwikekwe, sibyo? Binabaye bikamenyekana, niba uri umugabo ufite umwana hanze na papa Sava ashobora kuba bafite, ntago muzi cyane mu busizi no gukina amakinamico, afite umwana kabimenyekanisha, mama Sava we ngira ngo arabyemera, ngira ngo birazwi, numva bivugwa, ndumva nta gitangaza kirimo. Ibyo byose byakagombye kuba byateguwe, byavanywe mu nzira. Noneho couple igatangira nta baravuga cyangwa se hagira n'icyo bavuga, bakaba bariteguye kuvuga ngo nibivugwa gutyo tuzabyitwaramo gute. Ibyo bintu nibyo abantu, ibyo minisitiri yavugaga. Aho rero turi kubivuga gutyo turi kurebera mu mboni z'uko ubuhanuzi bwasohora. Ndagira ngo duhere inyuma gato, dusubire inyuma gato ku buhanuzi nyirizina, forume z'ubuhanuzi bw'iyi minsi. Kandi nakubwiye ngo ni indagu zivanze n'indamu. Ntabwo indagu ivanze n'indamu ntabwo igira agaciro. Niyo yasohora n'itasohora bivanzemo indamu. Donc kuvuga ngo reka nkwereke, dukurikiye muto utabyumva ibyo. Abahanuzi nuza umuntu ushobora yeretswe ibyawe wane ntagomba kuba kuzi. Siko nabivuga ngo birashoboka. Iyo ngo agifungurwa hari uburyo yabivuze, avuga manza ari naho nakomoye ako kantu kuvuga ngo indagu ivanze n'indamu. Yagombye kuba nta yindi objectif afite. Umukecuru ushobora kugenda witemberera, umukecuru ati mwana wanjye uraho mama, ukamusuhuza, wamuha igiceri cy'ijana, wamuha niyo ndamukanyo nicyo cyubahiro, agufitiye ubuhanuzi arabukubwira. Ariko ntabwo azajya aza ku gipangu cyawe, ntabwo arakubaza aho utuye, murabonana ubwo, yego, sibyo? Wowe ugende muri ya nzira, bugende bugusohoreraho, nihaba n'indamu nawe uzongera uhure n'umwuzukuru wa mukecuru. Ariko niba ari umukecuru ukubwiye ngo neretswe ugura agitrosi, noneho buri munsi akajya komanga ku gipangu, nawe ukavuga uti abakozi, umuzamu n'umukozi wo mu rugo ukabakanga uti uriya mukecuru niwe ntekereza, niwe wambwiye ko nzabona agitrosi kandi iri mu nzira, mujye mumukingurira. Ahoraho iyo ni yandamu. Uri kunyumva? So rero ubuhanuzi bwakagombye kuba buri navuga ngo ikira nta kindi kintu cy'inkeka cyakagombye kuba iruhande. Nta, mu gifaransa babyita ngo hormis de toute suspicion, gukekwa nta bindi bikekwa, nta mashami y'urwikekwe aziriho. Uvuga ngo ni uguhanura nta bibishamikiyeho. Nta bibishamikiyeho. Uwo mukecuru n'undi muntu yabikubwira. Magayane nubwo nawe wenda ibye byagiye bisohora buke bamwe bakabyemera abandi ntibabyemere. Yaraguriraga muri gereza, akaragurira agahitamo nk'usurve y'umwe, atari kumubwira ngo amuhe uruhushya cyangwa iki. Akavuga ati shati kandi wowe nibibi yarabiraguraga, hari uwo yabwiye ngo azagwa mu maguru.
akavuga ati ndabona ibi n'ibi nta kuvuga ngo afitemo izihe nyungu uri kubyumva yari afunzwe na Meshake ubumanza agihari na Meshake yajyaga agira buriya nuko kubera ko nyine haje n'ubu buryo bwo kuri rimwe na rimwe no kubica amazi cyangwa iki ariko icyo gihe mbere abantu babihaga agaciro cyane ariko barabigabanyije kugira ngo bitivanga n'imitwe ariko buriya Meshake yarahanuraga Magayane yarahanuye Nyirabiyoro babyumva aho bose ntago babaga bavuga ngo tugamije iki n'iki ariko rero poromoma kugira ngo ubihuze ari uburyo Yongo yabidefinishije rwose ko uhanura ntagombera ngo turaziranye no ashobora kuba atanakuza akavuga ati ko ndeba mwana narangaje igoye kuyidekoda mwana wanjye ko ndeba imbere yawe ko ndeba hari igihu cyinshi iriya nyamaswa iturutse ibumoso uzayirashisha iki cyangwa akavuga ati ntuzayirasa inyamaswa iturutse ibumoso ntuzayirasa uzayihorere ugasanga za ndagu zivuyemo ko umukobwa ashobora kuza iwawe ukamucumbikira hanyuma wenda ejo akazaba muramu wawe akaba ari we wenda ya nyamaswa bavugaga yaje iwawe atarakuzi ukamuha icumbi bisanzwe ejo bundi ugasanga wenda ni inshuti na mugenzi wawe cyangwa n'umuvandimwe wawe nuko niyo rangaje y'indagu ariko kwicara avuga ngo hariho numvise arya wa bishop yabwiye ngo iki Noheli uzamwanure hari yavuze ngo uzamwanure uzamubenure kabisa benura siyase wapi donc urumva bisa naho byivanze abahanura bitsoke aberekwa itsoke burya hari icyo bita babyita l'intuition l'intuition hari n'umuntu ubwe werekwa ku giti cye akerekwa ibye either akabyibwira cyangwa akabibwira umuntu we umwe atari ukubyasasa ukerekwa nawe ushobora wisubiyeho muri we ushobora gusanga hari ibintu wigeze kwerekwa ngewe hari ibyambayeho nka gatatu cyangwa kane sometimes nkabibwira abantu bakeya ariko umuntu umwe ariko bindeba kugira ngo bitaba imitwe kandi bikaba nk'ubu ngewe hari igihe ikigo nakozemo nkirangiza nkiva ku ishuri umunsi bahashyira ibuye ry'ifatizo ryo kucyubaka umutima warambwiye ngo hari uzahakora kandi byarangiye makoze icyo ni kimwe mu byo nibuka ariko nzi ko hari nka bitatu nagiye nerekwa umutima ukambwira ngo dore bizagenda bityo ako ngako urakabika wenda wakanoshera umubyeyi cyangwa umuvandimwe cyangwa umuntu muhorana bitaranaba ibyo birashoboka n'abantu ubwabo bashobora kugira ibyo bintu nkunda kubikubwira ko ibyumba byigeze kubaho tipe barabimuhimbira bigisha akana ufite rero umutipe araza guhita yimenya nyakunyagwa rero umutipe utari ufite akazi ariko afite umugore ukora amafaranga atayabuze afite n'abantu bamupangira amafaranga noneho we akazi ke akaba kuzenguruka ibipangu wareba abagore biriwe mu rugo cyangwa abana iki byose abagabo bamaze kumurambirwa nibo bapanze n'abagore noneho bigisha akana ngo kavuge ko yagafashe ku ngufu akana mu kubifata niba baramukabwiye bikakananira gufata mu mutwe baragenda akana bakazana umugabo baramufata bamuzana kuri polisi kuruyaga noneho umupolisi wari uhari nyine yaronete abati rero kwari kwa gatatu ku munsi w'isoko 1:30 akana bagashyira kari mu cyumba na wa mugabo bazana umwarimu ugiye ku ishuri utwaye igare bazana umucuruzi bazana n'umupolisi warayizamu batatu
bongeraho wa wundi wakekwaga bari kubeshyera bashyira umurongo abantu 4 abagabo 4 rwose bambaye neza naho umupolisi yambaye civile babashyira ku murongo ari 4 babwira kakana mwesha ngo ngaho ngwino ngo twereke wagufashe ku ngufu araza hobera umupolisi urumva mitego mitindi wabyumvisha uburyo ishibuka JGM nawe waguguteze wabona uzamushibukana mwakoze cyane angezaho rwose bashobora kugira nk'ibyo berekwa cyangwa ukabyerekwa mu rugo hari n'ikintu hari no kuba wabona ko ikintu kigiye kuba yes cyiza cyangwa kibi ufite nk'umubyeyi ebana nkanjye mama kiriho kubyiyumvamo yes iyo yabaga arwaye nabyiyumvaga ataranampamagara ibyo nabyo birashoboka hari n'ubundi nigeze kwerekwa umwana wanjye ashya ibyo nahise nanabivuga ashya atari uguhishwa n'imbabura atari uguhishwa n'imbabura ari gushya umuntu yarimo ategura gutera ipasi y'amakara mureba kira twese urumva arimo ashyira amakara mu ipasi amabisi na yaka ataratangira kuyizunguza abandi kandi mbwira umudamu wanjye ni kandi iriya pasi iratwikuriye mwana neza wa muntu ubwo nahise nigendera wa muntu atangira kuzunguza urazi pasi y'amakara kugira ngo ifate bazunguza akana karacara yasonga y'ipasi imukubita mu kanwa ibyo nari nanabivuze n'uwo ufite ipasi nari mbivuze yumva ntabwo nari mbizi utwo ni utugero dutoya tw'uko umuntu ku giti cye ashobora kugira ibyo yerekwa noneho rimwe na rimwe either bikaba byaba abigizemo uruhare cyangwa se agahangana no kugira ngo bitanaba hakaba n'igihe uhanganye nabyo n'ubundi bikanga bikaba so rero ariko iby'iki gihe byo birakabije nk'ubu tuvuge ngiye ahantu ngiye nk'ikibungo wenda ndi kuri moto nta gahunda nari mfite yo kujya gusenga ariko imvura iguye tugeze imbere y'urusengero ndwinjiyemo pasiteri ntanzi ahise avuga ati uwo mushyitsi ugiye aha n'aha uvuye aha n'aha mwihangane cyangwa se musubireyo inzira mwajyagamo irafunze n'urugero atarazi aho mugiye n'urugero cyangwa akagira ibindi avuga ntabwo ntiwavuye mu rugo wapanze kwinjira muri urwo rusengero na pasiteri n'ubivuze ntiyari azi kuri buze ntanakuzi yewe na moto usibye kuba yakumva umuhindo wayo nubwo yaba ari mu mvura ntawumve ariko akavugira hariya ko muje na moto uwo ibyo biraba bishobora kuba ari byo ariko kwicara ukiga umuntu warangiza ngo kuvuga ngo ndabizi data zirahari ndabizi ko mama Sava akeneye umugabo babana si byo se yaba abonye igisubizo rwose uriya mwana nikamwita umwana nubwo ari umubyeyi ukamwiga warangiza uti hari umugabo bahorana ariko ubundi none ni imitwe ubundi ni gute wahanura ko papa Sava azarungura mama Sava ahubwo niba ntacyo barakora baba imyaka bamaranye mama Sava papa Sava bisobanuye iki nko guhanura ko koroneri azaba generali njye niko mbibona it's a process mama Sava ariko ntagishya imyaka bamaranye bakina ahubwo babaye nta nicyo bakoze haba harimo urwaye njye niko mbibona ushobora kuba bayimaze da uya birashoboka nanjye ndabyumva ko papa Sava ariko inzira yo kuba bahura utanabihanuye iriya niyo tuzi ka nyinshi rwose abantu gukina biva mu buzima busanzwe sibyo se abantu bagahuzwa kuko karera nako nakazi akazi ni kavamo amakupure cyane rwose ntabwo wahanura ubusanze umuntu ingero ni nyinshi ubu ngende muri beka mbone gishe igihe tera wanu ni umugabo ni umukobwa tera tu ni umusore bavuga ngo narose mubana
mbizi ko ari abaseribateri bakorana kuri gishe zegeranye ubwo mpanuye iki koko bajyana kuri ranchi guswaswe baragurizanya nta gashya weekend umwe agiye iwabo wundi gutyo gishe nta nicuzanye gashyuzanye nta gashyuzanye oya mama naro neretswe papa sava arongora mama sava ntacyo hanuye aho rero none navugiye Ntacyo aho rero none nakubarije nti Eh. ubuhanuzi turi kubona muri iyi minsi kubera ko mu kiganiro waduhaye ubushize waravuze uti turi kwinjira mu isi y'ibidafatika cyane kurusha Yego. ibifatika yego umuntu nk'uwo mu isi y'ibidafatika ubu abantu bashobora kwifashisha ibintu bihari bagaforoma ibindi byinshi kandi bikitwa ukundi ariko Urumva, isi nk'uko y'ibidafatika isi y'ibidafatika uyibonamo akazi utanditse jeronere ibyo tujye tubyemera abantu batunzwe n'isi y'ibidafatika batashoye batasabye akazi batazi bosi batazi ni benshi tiriyari so rero muri iyo si y'ibidafatika umuntu wese ashobora kwiyangaje ariko tubishe hari n'uwabigira umwuga rwose akajya yicara akakwiga uko umugore yagwa ku iseta n'umwana uri kunyumva none nkuraguriye ko umugore wawe bazamubaga kwa muganga bigishye niki nakubaze sibyo se ndumva ndimo ndakubona urya gakoko ibaze ubwo urahanuye koko agakoko ureze kukora uri wakiha uri umushoferi neretswe polisi kwandikira yo ubwo uhanuye iki neretswe ushinga TV afite cano afite cano uweretswe ashinga TV ni inzira yarayitangiye gusigisha uzanye n'ikihe ntabwo ari byo rero nuza nibyo erega yongo hari akaganiro yabikozeho nubwo ntafashe mu mutwe amagambo naracyumvishe cyose ariko yerekana ntabwo nuko hari abantu bagomba simbizi sinzi n'ubundi buryo bahitamo abo bajya guhanurira nyine arabanza akiga ikibazo ufite atazi ibibazo byawe se yagira ubuse mama Savia afite undi mugabo uwo muhanuzi yari kuvuga iki yari guhanura iki ubwo buhanuzi bwari gusohoka bute ari guhanura ubundi ko nawe urahanura ngo narose umugabo wawe ujya kuri uyu kandi ibyo biraba ariko ugiye ukareba couple yaribanye neza uti ndabibona mu myaka 5 nimuzamukibana uyazaba abana na kanaka bikaba ariko kubanza ukiga umuntu wabanje kumenya ko bari mu makimbirane wabanje kumenya ko basezeranye umuhahano wabanje kumenya ko badahuje konte wabanje kumenya ko batabyara ariko itabyara byo pourcentage abantu nibagire ngo baciye iteka ariko pourcentage risque amakupure ada produisa tendance niyo gutandukana kuko hari igihe tubareba abantu ukagira ngo babuze urubyaro ahubwo bo muri gahunda buri wese bakwepana urumva umugore akwepa umugabo mu gihe umugore yagera muri operation agakwepa umugabo akirwaza hari ni agakokinga kandi nta kibazo gihari cyane bakwepana cyangwa umugabo nawe avuga ati ntabwo ushaka kubyarana n'uno mugore igihe cyose akavuga ati ndarwaye mfite akabazo akambara agakora yambaye uzategereza umwana muri urwo rugo ave niba bakwepana hanyuma wabona ko bamaze imyaka 3 cyangwa 5 kuba wabahanura uti ndabona madam ndimo ndakwitegereza nkabona umugabo mubana atari uwawe c'est normal ari umugore akereye kuzagira urundi rugo ajyamo akabyara ari n'umugabo akereye kuzagira umugore ubyara ibyo rero ntacyo ubuhanuye icyo numvise mu isomo uri kuduha nuko abantu bagomba kureba n'ubuhanuzi bahanurirwa oya ubwaribwo bwose ngiye ku bwanjye numva nta gaciro bagomye ntibikabafata umwanya n'uburyo bujemo umuntu yahereye kuki ubuzima burakomeza waragurirwa wakwerekwa wahanurirwa utahanurirwa ubuzima burakomeza komeza ubuzima watangiye sibyo wahanurirwa utahanurirwa wiga se kujya utazabona diplome uramanura ko nzabona diplome ubwo niki gishyuzanye umuntu yacinje cano ukamanura ngo nzubaka inzu
neze nzahura ku gasozi cyangwa nzaba mu giti no kameme ariko ntabwo ari ukubica amazi ariko byamaze gukara kubera ino mihanda ubundi erega nkunda kubibabwira ari ibintu biri kugenda bibanza muri public mbere yo kubanza byo guca mu nzira byacagamo ntawe uhanura ku gasozi ntawe uhanura mu ruhame ntawe uvuga ubuhanuzi umuntu nyir'ubwite ese uriya yari yabanje kureba Mama Sava arabimubwira cyangwa yagiye ku mihanda mbere yamubwiriyeho mu ruhame simbizi ariko it's okay n'abandi ariko ababyizera reka wemera se hari aho mbona harimo n'ubutubuzi nicyo ngiye kukubaza wemera ko hashobora kuba umupango wa biriya bintu umupango gute bigategurwa nyine bikaba nk'ibikini ibikinano birashoboka hagamijwe iki kugira ngo influence Papa Sava na Mama Sava no kugira umuhanuza azabuke baratinze bira nanjye rwose ngiye ku bwanjye baratinze ariko uzi imyaka bakinanye bose ariko uwo Sava abaho uwo Sava bitirirwa ko babyaranye nicyo gihangano cy'umusaza niba bamaze icyo gihe bitarahura ngo uwo Sava avuke byaba bigoye ariko urumva guhanurira umuntu uzi wizeho neza ni indagu igamije indamu y'uburyo bumwe cyangwa ubundi adashobora kugenda ngo yishyuze Mama Sava cyangwa Papa Sava ariko afite ubundi buryo nawe yakwishyurwa no ku influence ku buryo impamvu rimwe na rimwe buriya nka leta itanabikunda nuko bishobora iyo bibaye byinshi bibuza abantu gukora bakavuga ngo bazajya bagendera ku ndagu ukabyuka ukaryama ngo ndabizi ngo nahanuriwe ko minerivare y'umwana wanjye hari umuntu uzayitanga ntumuzi ntugiye gukora ngo uyibone ukaryama ejo bamwirukana ku ishuri ukamuha agataro ngo najye gucuruza avoka kandi ari wowe wagendeye ku buhanuzi bw'amafuti ukanga kumukorera ngo umubonere minerivare ibyo rero nka leta igomba kubirwanya yihanukiriye kuko bica intege bibuza abantu gukora ngo utarahanurirwa ntakore cyangwa se uwahanuriwe akavuga ngo nzakora ngo ndabizi ngo byereze kare ko nawe urahanurirwa igihe azapfira itariki yegora kandi abantu bapfa ko nawe urahanurirwa ngo bamubwire ati ngewe rwose ndabona uzagira imyaka 100 arewe hari ibyo bahanura n'ibyo badahanura none hakaba n'ibyo bahanura nawe ukabona ko bizagira nese koko kuvuga ngo nzahanure ko mu kwa kane imvura izagwa nzahanure ko mu kwa karindwi izuba rizava niko ubu mpanure ko amatora azagenda mpanure uzatsinda amatora niko iyo ni breaking koko mpanure uzatsinda amatora niko kukaye gashyize arewe hari ibyo ubona yes ariko guhanura umuntu ubundi umuhanuzi ntago banza kwiyamamaza rwose hari buriya oya abahanuzi banyabo nta kera nk'abapfumu abapfumu babaga mu bantu babaho nabi pe ariko akagira ubutunzi atabura ibiryo atabura amata atabura iki abantu bamwitura paraporo ariko none abantu bakagiye bibaza ngo kuki ibyo aragurira abandi watabyiragurira iyo ari ogi ibyo niba bishoboka kuko ubwo impano ye ibimusaba kuzaba muri ubwo buzima sibyo niko bigenda ariko guhanurira umuntu usanzwe uzi ubundi n'abapfumu ba pirate babanzaga kugukoresha nka interogatwari ikuneka ngo imenye amateka yawe cyane yarangiza wenda uti kera abantu bajyaga kuraguza babaza ibintu byinshi wenda abana barwaye cyangwa abagore babuze urubyaro agatangira akabaza harya hepfo yawe nta mugore uhatuye si umuntu utura wenyine abaho cyokora wasanga utuye ku gishanga hepfo ntahahari ugahakana
hanyuma si buryo urumva ari muri ya interrogatoire yo yarangiza akavuga ati rero uzatambike akantu ugenda ushaka ikintu cy'ibara kimeze gutya ushyire mu nzira yo haruguru y'urugo kandi we haruguru nta ihari pratiquement abantu benshi nzi bagiye bahanurirwa ibifatika bagiye bahanurirwa nabo batazi nta nyungu irimo nta mupango bahuriranye gutya gusa kabisa ibyo birashoboka reka mve ko ibi by'ubuhanuzi ahubwo nsoreze kuri iki kingiki ni inkuru ya Bwiza igaragaza muri Rutsiro gitifu wavuzweho gusambanya umugore wa Sedo yasezeye uwo ni umutwe w'inkuru ushaka nyivugeho iki ese gusambanya umugore wa Sedo byango byakabaye bivamo kwegura ariko gusezera mu kazi simbizi muri administration inzego z'ibanze uburyo zicungwa ntago mbizi ibyo zigenderaho ariko ntago gusambana n'umugore wa mugenzi wawe byakwirukanisha ku kazi ngira ngo nicyo cyatumye asezera ese ko babigize impamvu oya birashoboka ariko no kubanza ukareba ubundi Sedo ugira umugore usambana ubundi abakora iki ubundi niwe akagiye mbere cyane cyane gatozi umugore ibyo byose nta cyaha kirimo ntuvuge ijambo icyaha oya nta cyaha kirimo icyo bita gatozi mu mategeko umugore se si bihemu oya jya usoma amategeko ubusambanyi hagati y'umugore n'umugabo barengeje 18 nta cyaha kirimo biba icyaha iyo harimo ingufu cyangwa se bikaba icyaha iyo umwe muri abo afite irindi sezerano noneho bikabonwa n'umwe mu bo barifitanye tujya twigisha imibonano mpuzabitsina hagati y'abantu barengeje imyaka 18 yumvikanyweho nta cyaha mu Rwanda cyo si kimwe umugore wa Sedo na gitifu ntibarengeje 18 cyane good hanyuma muri iyo dosiye ho cyari kigiye kuba cyo ariko meya ari na vice meya bavuga ko babuze gihamya kuko umugabo avuga ngo mana ngize metero ziramvuna kandi hari umuntu ukunda kumpa romarike umugabo Sedo yaragiye gufata gitifu urumva ufite uko bisenari iteye ni Sedo na gitifu w'akagari batuye ahantu hamwe ariko batayobora hamwe nta nubwo bakora mu mirenge imwe nuko urumva inkuru nayo uburyo iyo uyisomye ndani nibwo ubyumva bari batuye ahantu hamwe umwe akora mu murenge umwe niba ari Mushonyi undi akora muri Kigeyo wabyumva ntago bakoraga hamwe iyo byise ngo gitifu na Sedo ugira ngo nabantu bungirijanye nagize ni komite oya vraiment oya ntago ari cameraman muri Sedo hano ari cameraman na editor pe oya umwe ari mu murenge we n'undi we ariko batuye hamwe urumva harimo n'utundi tubazo technique hanyuma umugabo akavuga ngo yaraje arabo bavuga ngo Sedo yaratashye ngo akomanga ku rugi umugore ntiyafungura atinda gufungura ngo yumva mu nzu harimo kuvugiramo umugabo noneho wa wundi wakubanze ku rugi niba nawe yarasanzwe abikeka nk'ibyo nk'abo bantu bajya mu buyobozi gute ko nuko aragenda ajya ku idirishya ngo noneho ngo umugore agiye gukingura ngo akingurira gitifu idirishya ngo acemo kandi na Sedo ariho ahagaze ngo baragundagurana aramucika tutere imetero Sedo aba mu nzu itagira grillage hanyuma Seda wakabaye injegajege umugabo w'ibiro 60 undi akaza ari w'ibiro 90 aturutse mu idirishya wowe usanzwe uhagaze yagucika gute yabangana niyo yaba ari boxer byonyine iyo ntera yo kuvuga ngo arava mu idirishya amanuka wowe uhagaze ku maguru abiri we nta na kumwe ahagazeho ari mu kirere yagucika ate icya kabiri ko ari mu mudugudu iyo nduru yageze hehe ni mpamvu bavuze rero hari igihe aba ari mu tundi tuntu
wenda kuba yasezera ku kazi abakoresha be bakabyemera akarere ni nko kwa kumugira inama ati iyo wavuzweho bene ibi ntujya muri ibi koko nibyo kandi yego ari ukuvugwaho gusambana ari ukuvugwaho gusambana n'umugore wa mugenzi wawe ibyo byose ntibyagombye kuba bivugwa ku muntu witwa umuyobozi ubundi uhita wegura ahandi na minisitiri aragenda ariko na Joe niko byagenze kandi ibyo nta nubwo bwari ubusambanyi bwari ukwicarana n'abakobwa beza gusa ntiyahise yegura so n'undi rero yagenda ariko Platini nta cyaha kirimo ariko nabo nibongere birebe Sedo numvise hari abavuga ko nabo ngo afite ahandi kubera urumva ni cya kibazo cya structure cyo gukora kure abo bantu bombi uko ari babiri nta numwe ukora hafi yiwe uri kunyumva none kudakora hafi yiwe ubwo agacunga undi ari iyo hirya akazi wundi kuziba icyuho icyo ni kimwe nabyo ubwabyo urumva ni izindi ngaruka zo kuvuga ngo kuki umuntu either bababwire bajye bagendana imiryango yabo cyangwa se bakora hafi y'imiryango yabo ariko nyine akazi karabuze ntabwo wategeka umuntu guhora akora hafi y'urugo rwe icyo ni kimwe ariko nanone Sedo yashatse umugore w'indashima wakwihanganye ibyo nabyo ni mukuru keretse uvuze ngo gitifu yafatiye umugore ku ngufu icyo ni icyaha sina ngombwa kwagira gufata ku ngufu yaba nyiri umugore yaba umuturanyi yaba muhisi yaba umushumba yaba umuhinzi bemere kugitanga iyo harimo ku ngufu sibyo se harimo ku ngufu niba nta ngufu zirimo rero reka muremere ahubwo ubwo asezeye wowe ukaguma mu kazi noneho bigiye ariko nta kundi agiye kuboneka iko ko abantu bareba tukajijisha societe ibibazo umuryango ufite ibibazo byinshi ariko hari ibyo twitera cyangwa tukabidramatiza bitakabaye byo kuva u Rwanda rwabaho uyu umudamu ukunda kumiza commentaire ambabarire kuva u Rwanda rwabaho nta na rimwe abagore n'abagabo batigeze bagirana imishyikirano igeza ku mibonano mpuzabitsina wavuze isi oya simbizi wenda mu bindi bihugu ushobora gusanga hari ahandi ariko mu Rwanda hanyuma se aba bajyaga kuraha muri za Rubyiro mu Rwabayanga babaga baziteye ari n'abakobwa cyane hanyuma se abantu bitwa bajya mu bandi bavukaga bate jya mu bandi pe ku buryo ubusa aribwo biba barusigayeho iki gihe rero abantu barabidanamatiza kubera ko ari n'amategeko dufite environnement yabaye vague cyane ibintu birivanga ibintu byinshi birengera umuco ari n'ubwo buyobozi siko twabugiraga ari n'ayo mategeko siko twayagiraga ari n'izo tekinoloji ibintu byarivanze twagiraga umuco iyo ibyo byabaga iwawe wamutoreraga abantu icyambere akabanza akabyemera icya kabiri agatanga inka y'ikiro cyangwa bakamuca ikiro raporo y'ibyo atunze icya gatatu bagakurikirana ko hazavuka umwana wa mwana niba yanka yaratanzwe niba bazitajya mu bandi urabyumva kandi wa wundi agahora azi ko muri rwa rugo afite y'umwana ntibitume babana nabi abagabo bakagenda bagasengerana bagasangira urwagwa kabisa none umuco wabaye ibintu biraba ukajya gusokuza aho guhamagara wa muntu wahamagaye umuntu utari ko wa mugabo we biti kumereye nabi biti umugore wanjye umushaka wiki cyangwa ukabaza umugore uriya mugabo muvugana iki ese ushobora kumusanga ukandeka ese ibintu nk'ibyo mukabijyamo inama ashobora kukubwira ati harimo diru haba harimo diru se ashobora no kuvuga ati uriya niwe watumye ubona kariya kazi uriya niwe waduhesheje ya credit yatumye twubaka iyi nzu nawe ugashyira mu gaciro sibyo ariko ntabwo ibyo byabaye ari ukujya mu mihanda abantu baraganira sibyo se yego nubwo bigoye bigoye uko n'ukuri kutavuga ariko mu buzima busanzwe wa mugani wa Rwema my dear nubwo nta kimenyetso cyaboneka buri wese yibajije mu mutima we buri wese yibajije mu mutima we nta bushakashatsi kuko nta facts zaboneka ariko kubona abagore kuva babayeho babonanye n'umugabo umwe cyangwa ukabona abagabo kuva babayeho babonanye n'umugore umwe 5% nta yawe
yagerara 5% yaboneka buriya kibaye nyinshi 5 kose kaboneka ukagize kenshi cyane aha kari kuba nka 3 cyangwa 2 kabiri nta wahakana kuba hari igitabo nigeze gusoma harimo umugore ngaruke kubijya kumera nka bwa buhanuzi ibyo nabyo bituma ugira izindi mbaraga nibyo na ntuza ubundi abantu bagira reserve sexuelle batera imbere cyane ibyabo ninakorwaho bihora bire intact umugore umwe igitabo nasomye njya nkibuka kuko nakiromese umunsi bahanurira indege ya Habyarimana wabitubwiye nabikubwiye nagiye ku kilomita kuri Clark imusha icyo gihe Rosisi nasanze bari kureba imipira igitabo ndagitanga sinasohokana ikindi wagira ngo rwari uruzaba wagira ngo nari mbizi ariko iyo mbimenya bwo nari gutana nka bitabo bitanu kuko urumva iyo biblioteke yahuye na genocide yakorewe abatutsi n'intambara byose icyo gitabo nagiye kurometa cyarimo gifite shokora igice kimwe kivuga kuri epopezuru chaka epopezuru wageramo hagati icyo kirangiye ugasoma ikitwa Veifiozan niho harimo umugore harimo personage y'umugore wabwiye ingamiya yafunze umuhanda yanze kuva mu nzira rwose abantu yaba umugore yarayibwiye ngo ngamiya nyumva ikubita amatwi niba kuva mbayeho nta wundi mugabo ndabonana nawe usibye umugabo tubana tubyarana va mu nzira ingamiya iva mu nzira urumva ibyo mbaraga abo bantu babaye bahari nta mahano yanaba baba ari umuti babaye ari benshi barashaka kuvangira umusaza ndavuga nti barashaka kuvangira papa Sava kandi numva nawe ari strong nawe niba ari imanzi ariko nawe ni strong by the way ntabwo ari we nashaka ari umukozi ntabwo ari we nashaka icyo nshaka kuvuga ngo abo bantu ni amaboro babaye bahari ishyano ryagwa bakarikura ku musozi uri kunyumva n'imvura bayizana umuntu Imana yanjye umuntu waba yumva mu buzima bwe yarabonanye n'umuntu umwe gusa akagira imyaka 40 cyangwa 35 abonanye n'umuntu umwe ab'umugabo ab'umugore abo bantu bakagombye kugira ahantu biyandika hajya haba ikibazo gikomeye bakitabazwa pe yes abo bashobora kujya muri Tanganyika ndakura yigasubira amazi ya Tanganyika agasubira mu kiyaga kareka kuza mu baturage naje baye umuhanuzi abusori abo bantu bashobora kuza dufise navuga buki bafite imbaraga bakorana n'imyuka ikakaye ikiri kuvuga nicyo yanzoka yigiza karakajya he bashobora kuyireba mu jisho ikikura mu nzira yanda yahirimye bashobora kuyikoraho ikavuka ya mvura yabuze bashobora kuvuga ikamanuka ibintu uri kuvuga ni kukumva Nyabarongo yuzuye bashobora kuyikozamo inkoni ariko barahari birashoboka byovebye ariko 5% kaboneka have egeka ngikope none turabigira amadosiye kwako n'itangazamakuru nyine natwe tuba duhari ni inkuru by the way society ntabwo irabyakira ngo icyo kintu gifate nk'igisanzwe byivanze na gender byivanga n'uburinganire byivanga n'amategeko ari aho ariko nta gihe u Rwanda rwabayeho abagore n'abagabo badasambana ntabwo haziramo ubwo burwayi hazamo ubwo burwayi abantu bakaba hazamo ubu noneho byabaye ariko noneho byabaye ampire hajemo n'ikibazo cy'ubukungu ubu kuri ino saha kugira ngo upfe kubona zirahari ariko kugira ngo ubone exactement urugo rufite uko rutekereza rwakabaye rubaho rukanabigeraho 100% ni nkeya iyo rero bitagerwaho iyo nshaka kuvuga ngo kubigeraho no kuvuga ngo ese koko batunze imodoka bifuza umugore yambara uko yifuza barya uko bifuza umugore ajya muri salo iri ku kigero cye yumva akumva ari satisfied iyo ibyo bitarimo rero hazana
sponsors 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 ku karima katerekana katagaragaza ubwone. Ni abantu bagombye kubyoroshya. Hari umugore ari umudamu ukunda kuvuga ngo ukunda kuntonganya ngo mba wabitagatifuje ariko nanga guhangana na fenomene ntakuraho. Navutse biriho noneho ubu byarazambye kubera n'ubukungu. ubu byanazambye kurushaho. ubu ngubu hari n'abarangara agasanga umuparteneri wo ku ruhande niba ari umugore ni umugore mugenzi we cyangwa ni umugabo mugenzi we. Byahinduye isura rero. Ntacyo mbivugaho. Ibyo byo birarenze Imana yanjye we. Ugasanga ufite umugore wawe afite undi mugore cyangwa abereye umugore undi cyangwa umugabo abereye umugore undi mugabo. Ngaho nyumvira rero. Ariko abo ntibaregana. Oya. Wabyumvise ikibazo cya societe? Nuvuga ngo umugore ucinya umugabo we ajya ku wundi mugore. Reka donc ariko bazatwigire minister muzatwigire icyo kintu. Donc umugore ucinya umugabo we ajya ku wundi mugore nta kibazo. Cyangwa umugabo ujya ku wundi mugabo. Oya uranyibukije ako kantu ahubwo amaweneje azagakoremo petition haboneka itegeko kuko byanze bikunze hariya si cy'umuntu ajyanayo niki si igitsina se n'aba kijyanye si ibyishimo se ntaba bijyanye wenda aho avuye nuko ho habyara akajya hatabyara ntabwo babihanira wajya kubyara ikibazo ntabwo bihanirwa reka da ariko uziko burya wabire gute uziko turangaye oya bashyiraho amategeko mekoma yajyanye ro plaisir arakwiye yajyanye ro plaisir ubundi se abantu bose abagabo bafuha n'abagore bafuha bafuhira iki kugera aho bicana nukuba ibyishimo bye wabitanze ahandi none se kuba yabihaye umugore bivuga ko atabitanze arataha ameze ate nataha ari intere urahindukiza ariko uwo muntu nawe aba yariye muri restaurant kuko kurya muri restaurant bivuga iki nuko iyo utashye nturya ibyo mu rugo uryama utariye cyangwa ukabirya nabi ukabiryana peti nkeya niba ari cyo bahanira rero n'uwo yariye restaurant ahubwo babiturebera akantu kigweho oya abadepite babyumve ahubwo tuzakora ikindi uwo muntu nawe yariye restaurant siko basetsa hari kurenzwa ingohe yewe ahubwo kakaze cyane ntabwo ko ari igihe usanga se akunda restaurant cyane ko kuri ubwo buryo ahubwo gusanga restaurant ari ikunzwe oya uza ahantu bibera akaga uwo muntu ashobora kumuzana mu rugo wowe ukaryama ngo barimo baraganira bakoma nese siko bigenda iyo inzu ari ibyumba bitatu icy'ababyeyi icy'abashyitsi n'icy'abana hanyuma umugore afite ubushyitsi w'umugore mugenzi w'inshuti ye magara bajya mu cy'abashyitsi wowe ukaguma muri principale yewe we mbega umuryango dufite uziko amategeko yacu koko burya arobanura abana bikitwa feri kubera ko umugabo yabonanye n'umugore ariko umugore yabonanye n'umugore reka do nawe yariye restaurant aya dusoze bigomba guhinduka. So rero reka dugarukiriza aho ngaho ngushimire Karegeya ntago kuyavuga ariko kuyamara ariko byose bibare amasomo tuba tugira ngo tuganire twumve isi iri kugenda ihinduka sigenda itera imbere ni wabura ibyo tuba tubizanye so ibyo nabyo icyo nacyo kiri mu bibangamiye umuryango nuko ministre ntago ako kantu twakamubajijeho cyangwa akatubwireho icyo nacyo kiri mu bibangamiye umuryango cyane. Asante.